twamaze imyaka 2 dutegereje umwana tutaramubona tugira agahinda. Imyaka 2 ushyize mu mibare ntago ari myinshi, wabona ari mikeya, ariko twe twaturanye na Satani duca intege akatwereka ko nta mwana tuzigira tubona. Twaturanye twararanaga nawe, ngajya ku kazi akajyana nawe nkajyana n'undi. Satani akanyereka inshuti zanjye zimaze imyaka myinshi zitarabona abana. Hari neza irutindi Yesu yangiriye, mfite impamvu yo kuririmba, umutima utendebutse yarawukomeje. Banasenga kundusha anyereka ko bidashoboka, ariko nshimye Imana nyuma y'imyaka 2 Imana duha abakobwa 2 b'impanga. Ndashimye cyane, ndashimye. Ntabwo turabahanga mu kuririmba, ariko twavuga ngo Imana ishimye cyane. Tuyihimba rero habura amezi 5 ngo tubyara abo bana. Madamu asamye inda ivuyemo Jackson turimba narampamagara. Imana niyo murinzi wawe okwizerwa, haleluya. Niyo gicucu cy'iburyo bwawe gihoraho, ku manywa izuba ntirizakwica, nijoro ukwezi ntuzagutinya, ku manywa izuba ntirizakwica, nijoro ukwezi ntuzagutinya. Imana irinda Abisiraheli, ihora iri maso ntisinzira. Imana irinda Abisiraheli, ihora iri maso ntisinzira, ku manywa izuba ntirizakwica, nijoro ukwezi ntuzagutinya. Haleluya, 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 haleluya. Tunezere Imana mu mutima wacu. Pastor atwe ngo tuzaririmbe, twumvaga twebwe tutakibishoboye, twarazingira kakoresha terime, ariko nshimye Imana ko ari umukozi w'umuhanga. Haleluya. Twaririmbye ngo ku manywa izuba ntabwo rizakwica, nijoro ntabwo kwezi uzagutinya. Haleluya. Tugiye kuririmba indirimbo imwe, ariko ndabanza mvuga akantu gatoya. Twayihimbye mbana n'uyu mubyeyi, twamaze imyaka 2 dutegereje umwana tutaramubona tugira agahinda. Imyaka 2 ushyize mu mibare ntago ari myinshi, wabona ari mikeya, ariko twe twaturanye na Satani duca intege akatwereka ko nta mwana tuzigira tubona. Twaturanye twararanaga nawe, ngajya ku kazi akajyana nawe nkajyana n'undi. Satani akanyereka inshuti zanjye zimaze imyaka myinshi zitarabona abana. Banasenga kundusha anyereka ko bidashoboka, ariko nshimye Imana nyuma y'imyaka 2 Imana duha abakobwa 2 b'impanga. Ndashimye cyane, ndashimye. Ntabwo turabahanga mu kuririmba, ariko twavuga ngo Imana ishimye cyane. Tuyihimba rero habura amezi 5 ngo tubyara abo bana. Madamu asamye inda ivuyemo Jackson turimba narampamagara, ariko nshimye Imana ko yabikoze neza. Mumfashe duhe Imana icyubahiro. Hari neza
Yesu yangiriye mfite impamvu yo kuririmba umutima utendebutse yarawukomeje yanyongereye kunezerwa hari neza y'ubutindi Yesu yangiriye mfite impamvu yo kuririmba umutima utendebutse yarawukomeje yanyongereye kunezerwa umutima utendebutse yarawukomeje yanyongereye kunezerwa umukozi urumukozi w'umuhanga ibyo ukora ntawakwigana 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 umukozi w'umuhanga ibyo ukora ntawakwigana ibyo ukora ntawakwigana ibyo ukora ntawakwigana ukora ibyo ukora ntawakwigana ibyo ukora ntawakwigana ujya urinda isezerano ibihe n'ibihe yego yawe ihora ari yego nubwo abantu bahinduka wowe ntuhinduka uzahora uwo kwizerwa ujya urinda isezerano ibihe n'ibihe yego yawe ihora ari yego nubwo abantu bahinduka wowe ntuhinduka uzahora uwo kwizerwa ujya urinda isezerano ibihe n'ibihe yego yawe ihora ari yego nubwo abantu bahinduka wowe ntuhinduka uzahora uwo kwizerwa nubwo abantu bahinduka wowe ntuhinduka uzahora uwo kwizerwa nubwo abantu bahinduka wowe ntuhinduka uzahora uwo kwizerwa umukozi urumukozi w'umuhanga ibyo ukora ntawakwigana ibyo ukora ntawakwigana Yesu we ibyo ukora ntawakwigana Haleluya Haleluya Haleluya
tugiye kwiga niba icyanditse cyanditse ndahiriwe ubundahiriwe ubundahiriwe ndahiriwe ubundahiriwe ubundahiriwe ndahiriwe ubundahiriwe ubundahiriwe icyo yanditse icyo yanditse yaracyanditse icyo yavuze nawe uzakivuguruza mu migambi ye harimo n'izina ryanjye ubu ndahiriwe kuko Imana inyishimira ubu ndahiriwe kuko Imana inyishimira icyo yanditse yaracyanditse icyo yavuze nawe uzakivuguruza mu migambi ye harimo n'izina ryanjye ubu ndahiriwe kuko Imana inyishimira ubu ndahiriwe kuko Imana inyishimira ubu ndahiriwe kuko Imana inyishimira ijambo ry'Imana ntabwo rihera ibyo yavuze izabikora amagambo yayo yanditse ku mutima uko ari azasohora ijambo ry'Imana ntabwo rihera ibyo yavuze izabikora amagambo yayo yanditse ku mutima uko ari azasohora iby'Imana yanditse ku mutima wayo izabikora ndabyizeye icyo yanditse yaracyanditse icyo yavuze nawe uzakivuguruza mu migambi ye harimo n'izina ryanjye ubu ndahiriwe kuko Imana inyishimira ubu ndahiriwe kuko Imana inyishimira icyo yanditse yaracyanditse icyo yavuze nawe uzakivuguruza mu migambi ye harimo n'izina ryanjye ubu ndahiriwe kuko Imana inyishimira ubu ndahiriwe kuko Imana inyishimira ibyiringiro byanjye ndabikomeje nzi neza yuko Imana yanjye ikora iyatangije umurimo izabisoza ndabyizeye haleluya ndabyizeye ibyiringiro byanjye ndabikomeje nzi neza yuko Imana yanjye ikora iyatangije umurimo izawusohoza ndabyizeye haleluya ndabyizeye ibyiringiro byanjye ndabikomeje gusenga kwanjye ndagukomeje nzi neza yuko Imana yanjye ikora
iyatangije umurimo izawusohoza ndabyizeye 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 icyo yanditse yaracyanditse icyo yavuze nawe uzakivuguruza mu migambi ye harimo n'izina ryanjye ubu ndahiriwe kuko Imana inyishimira ubu ndahiriwe kuko Imana icyo yanditse yaracyanditse icyo yavuze nawe uzakivuguruza mu migambi ye harimo n'izina ryanjye ubu ndahiriwe kuko Imana inyishimira Zaburi nshya. Why
nyamara njyewe byambyibonamo uneza mwami shaka gusa nawe idureme shyagose gerageza bibuze n'abambizi ibyaha byose nyamara njyewe byambyibonamo boneza mwami boneza Yesu boneza mwami boneza boneza mwami boneza Yesu boneza mwami boneza boneza mwami boneza Yesu boneza Yesu boneza mwami boneza aho nagutunganira hose muri amagambo yose mvuga uko mbanye n'abantu muri karitsiye boneza Kristo we boneza mwami mu ngeso zanjye zose mu migendere yanjye boneza Yesu boneza mwami boneza Yesu boneza Shaka
rukundo nibambe tumuvugirize impundu nyinshi arazikwiriye. Haleluya. Narabatuwe binuka cyaremwe gishya kwizera Yesu yanesheje ubugingo. Narabatuwe cyaremwe gishya kwizera Yesu kwizera Yesu yanesheje ubugingo. Kwizera Yesu yanesheje ubugingo buhoraho. Kwizera Yesu yanesheje ubugingo buhoraho. Narabatuwe minuka y'icyaremwe gishya kwizera Yesu Kristo yanesheje ubugingo. Umva jewe narabatuwe minuka y'icyaremwe gishya kwizera Yesu Kristo yanesheje. Haleluya. Kwizera Yesu Kristo yanesheje ubugingo. Kwizera Yesu Kristo yanesheje ubugingo buhoraho. Ibya bikora ngo mbabarirwe, nyami
ko